Murakoze nitwa Habiyakare Muniru nkaba ndi umukinnyi w'amafilime nyarwanda nkaba umwanditsi nkaba director producer muri make ndi umufilmeka papa wibuke neza ko ari wowe watumye mama wanjye abindaya kubera wowe filime kuri njyewe ni nk'amaraso mu mubiri ntabwo nareka kura filime nta nubwo nava muri filime sinzi mba byanshubakira gusa nyine byatewe n'ibibazo bimwe na bimwe dufite muri sinema yacu ku isoko rya sinema nyarwanda bigatuma tugabanya gukora zimwe muri filime zicuruzwa kuko ntabwo bakora filime washoye amafaranga yawe ntugaruze ayo washoye wongere ugaruke kandi filime ikorwa amafaranga menshi ntabwo ari nk'ubundi buhanzi cyangwa se nka muzika n'ibindi sinema nyarwanda yari yatangiye neza nubwo igitangiye cyose kivuna ugiye gutangira ikintu uravunika ariko uko biri kose ntabwo byari bimeze nk'uko bimeze ubu ngubu kandi n'ubumenyi icyo gihe bwari bukeya kuri bamwe muri twebwe ariko ubu ngubu ubumenyi bwabaye bwinshi ubumenyi bwariyongereye bwo gukora sinema production ariko noneho ikibazo cyagarutse cyangwa se gihari kuri ubu ngubu ikibazo dufite kiri muri rusange cy'isoko amafilime turakora filime ariko ntabwo zicuruzwa ntabwo twe twinjiza nk'ayo dukwiye kwinjiza turahomba ariko wajya kumva ngo filime yakunzwe igihugu cyose n'abakinnyemo babaye ibyamamare ariko wa muproducer ntabwo agira income byagiye hasi cyane pe cyane kabisa ku buryo bigoye cyane kuba wakwinjiza amafaranga washoye kubera ko dufite ikintu bita piracy iteye ubwoba cyane piracy iba iratwicira uruganda rwacu yarushyize hasi pe aho ngaho niho batumunga twarashyize duhagaze ku kibiribiri twarashyize indani tukaba tugeze kure cyane twagereranya ko umuntu wakoze sinema kera n'ubu ngubu wari yarariye oya ntabwo ariko nabivuga sinema ubundi hari umumenta wambwiye ngo sinema ni nk'ibere rinini buri muntu wese ukora sinema yaza konka kandi rigasigara rikireta buri muntu mu rwego rwe afite uburyo yinjiza muri sinema kuko sinema ntabwo ishingiye nta n'ubwo ihagaze gusa kuri mu micururize iyi ngiyi lokali hari abantu bafata gukora filime bakajyana muri festival gukora filime nka fifame ikajyana mu makoma televiziyo gukora filime za shuwadiru muri leta mu bigo bya leta amadokimenteri n'ibindi bigatuma abasha kwinjiza noneho ushingiye muri izi zirokari numva yakuyeho nyine niyo benshi bagiye bavuye ngo barakuzwe akeneye imbaraga nyinshi ahanini ziturutse mu nzego zacu zidukuriye duhereye kuri art council kumanuka kuri federation kumanuka ku ma unions ntabwo navuga ko zitarimo zirakora gusa nyine ni uko na update njyewe ndi muri short movie ntegereje ubufatanye bwa bagenzi banjye kugira ngo iri soko ryacu ryongere rigire imbaraga ariko ntabwo birimo birambuza kuba nakora ku bijyanye na short n'ubwo bushoti ngakorana na Afrifam ikazajya ifata produit zanjye ikaza prodinga kuri YouTube and then noneho hari platform y'uburyo bwo kuzajya muninjiza mu binyuze kuri YouTube ubusanzwe njye ndi comedian ariko ntabwo njyewe ngaragara imbere ntabwo nakitinga comedy ntabwo ndazandika nkaziyobora usanzwe nawe ni nk'uwahora umuhamagaro wanjye
muri comedy so nukuvuga no muri filme zanje zose nashobora kubura mu comedy nanditse nizo nizo nagiye directinga ba makazi ko kuzikora kuzi directinga afataga script nkabanza nka developer then nashyiramo nandi tuno twanje kugira ngo iriya ni system yanjye abantu banziho bamenyere nubwo na directinze filme z'abandi bamenye ko ari muniro wayikoze dusoza abakunzi ba sinema nyarwanda abakunzi ba muniro abyakare abafanzi banjye nababwira ko nibazacika intege nibazumva yuko hari icya hari nkacitse amabere bategereze ibyiza biri imbere sinema nyarwanda iri hafi yo kongera kuzuka iryohe kurushaho za zindi mwe mumenyereye kureba usanzwe mumenyereye tumo turabategura uburyo tuzajya tuzikora n'uburyo bwo kuzicuruza neza sikabageraho mu buryo bwemewe n'amategeko hamwe natwe abakinnyi banyu cyangwa se abantu babakorereze filme natwe twazibyazamo umusaruro kugira ngo namwe mujye mubona byiza kurushaho.